Sasha. Shagira arimo ko namushaka. Ariko se. Aba nkawe ni ndukurangiye ahangaha. Ubusore bw'amabwa nk'ubu bwirirwa bujandajanda hano mu rugo iwacu. Muba muhashaka iki koko? Ugize amahirwe rero dore uyu munsi usanze nasetse. Nimba ari no wari ukurangiye pasi ahangaha agenda umubwire ko zanze. Kuko rwose twebwe ntabwo twaguha umukobwa wacu. Irebe nawe ukuntu umeze. Irebe. Umuntu nkawe nawe ntacyo wimariye. Ubwo se tumugwaye wazamutungisha. Oh chéri. Umeze ute se? Brother, uyu nguyu ni wa mutipe nakubwira ngo dukundane, si mwiza? Umva rega nawe ngo urazi uwomva umva ahangaha. Nubwo papa dari ntabwo natuma ingegera nk'izi ngizi wagira ngo nizo zikora abantu mu mifuka ziza kuvogera urugo rwacu. Reba nawe ukuntu ameze. Reba imyenda yambaye. Reba ibyiza ukuntu akanura n'ibisatsi yara wagira ngo anywe umugi na kanyanga. Umva brother wanjye. Inzira yakuzanye ntuyizi. Umuryango waciyemo winjira ntuwureba hindukira urebe. Ubwo rero hindukira gakeya witonze. Nurangize urebe ahantu waje uturutse. Ugende ntarakurekurirembwa. Gira vuba. Umva ndamukunda. Bare gatatu. Rimwe, kabiri, shyiraho ubwa gatatu. Akubwira ubwo uziko n'umuntu uri gutuka ari umusirikare. Uziko ejo bundi yavuye Darifuru kandi afite amafaranga menshi. Uziko yanadukize. Oya. Muramutuka nabi gutyo. Ako se sheri. Uwo si wa musaza wawe ubushize twavuganye nkamwohereza amafaranga 100,000 koko. Yego niwe. Ako petit fee wajya umanza ukamenya umuntu uri kuvugana nawe n'ibyo uri kuvuga. Dore nene wawe ndi wenda kundongora uzanjyana muri Amerika kandi yarambwiye ngo nawe azakujyana. Nibyo se? Oh, bofre. Nimwebwe mukomere cyane n'ukuri. N'ukuri turakwemera n'impamo y'Imana tugukunda kuri. Ugitunguka ari ku muryango ubundi. Nahise mbibona ko ari wowe uberanye n'umukobwa wacu. Ubundi tutamugushingiye twaba tunahombye. Ahubwo ikaze mu rugo n'ukuri. Turakwisanga. Tukwemera kubi. Ariko ubundi buriya. Ubundi buriya. Mangira ngo tubanze tuganire dutere udu story. Mangira mbanze nkurebe neza. So umva umukono meze nango mfite amagambo menshi ahubwo nanje kugira ngo mbarebe kuri uno mukobwa wanyu. Kuko numva nshaka ko tuzabana tubinoganyeho neza nk'umuryango nyine mbarebera akantu k'ishimwe. Buretse gato naguciye mu ijambo. Ngo agashimwe hoya hoya twebwe uzaduha inkwano. Buriya kurera biragora utareba gutya wa muhungu we cyane cyane uyu mukobwa wacu. Buriya yaraturuhije kumureba ahageze ahangaha. Reba nawe ngo utangirire. Mama we ajya kubyara. Baranamubaze amaze igihe kinini mu bitaro. Aravuka tukajya tumugurira imyenda. Reba amavuta yisize byonyine kugira ngo uwo umureba kuri ari icyuki. Sibyo. Reba kwiga guhera muri nasari kugeza muri kaminuza. Ubwo ngubwo simbariyemo ibyo bamutanzeho bamutwite. Sindakubwira noneho nimbaraga umusaza yatakaje ari gutera inda umukecuru. Noneho urimo uraza ngo ishimwe. Impano. Akuziko ikibazo mufite abantu bose mufite abakobwa wagira ngo mubona yuko mutunze bo usiko wagira ngo na amafrizone mutunze mu rugo atababe ako se mutekereza ko nje utekereza ko nje banyahiriraga ako mwagiye mumenye narinje kugira ngo tuganire kuri uno mukobwa wanyu ariko mujye munamenye ko nabakobwa babonetse ntimuzi ko nabakobwa badibye baradibye abakobwa ndi barahari ntugire ngo baradibye cyane nimba ari uko bimeze noneho umurekiranganiye ndazakomera ereka buriya rwose ugomba kuduha inkwano ifatika kuko uyu mukobwa wacu ndamuzi neza njyewe twamureze neza buriya umukobwa afite uburere budasanzwe ubatse nkubwirwa uko ubizi muri iyi minsi wapfa kubona umukobwa w'isuki reka ntabwo apfa ariko uyu wacu ni isuki ndamuzi neza n'usanga noneho atari byo uzamungarurira so umva nta kibazo ku bintu bigendanye n'inkwano ariko pay attention kuko nta kanjye kajya kapfa kugendera ubuzima ahubwo ngere kamanze mubwire nge nsanze ibyo unyijeje atari byo nahita mugarura umukobwa we rwose sinabikwibwiriye se uzasanga ibintu byose ari munangi wana nimba ari ibyo nta kibazo sawa nta kibazo ahubwo reka ngende nge kwitegura nzaza humura rwose Jean, he's a hard yoshi, Miss Freshie. Shan is a child in our course. I could see a blow of warm chits a good day. Who me wanted? Uriya Savara Hongoya Kansa Kansa Gonangoya and Chuns. Chilekin Zachi by Tajira Madrid, Bunim for Kongo Homboy. Chang was in Genum for Gushak. Tanya with the Shangakari. Oh, the young women are almost liquors. A young woman pro commando. Your mouth Mukunda Kubi. Shamba, nanjye cyakuranda gukunda. Aho guva mubwire. Ntuzuba muhungu dukundana. Rinda mose. Aho ndi nyine nakunta kare inshore cyangwa inshore ngo umwe. Bira aho ngaho. Umva nyine mubwire. Agira gutya se mu rugo. Ngaje kuvuga ngo nyine ngo ngarinda gutanga inkwano ngo nyine ngo ubundi ngantwari nyine dukora ubukwe. Barumvikana nyibwo mu minsi iri imbere. Ugurumva ko barabanjyanye.
chose ugiye kunsiga oya shiri ntabwo ibyo bintu byaba ubwo naize no kugushezera oya ibintu byo kunsezera wapihangane kwera sibyo ibyo kunsezera tubivemo ariko subundi karagati pina ukaba kabona imikino ugende ugakina nyine bira aho ngaho gutyo ya bibona gute sa ubwo ko mba nta mucanze cyaka mba ntazi kunyonga ahubwo icyo ngicyo nicyo ngukundira ahubwo reka turiye kubona asabigenza kuko nubundi nzajya nza cyane dukora kandi nyine no ese ntakuntu uzajya pasa wowe umura nubundi urankungu ntago mukunda pe nuko nyine mukurikiranye ha mafaranga ahubwo wowe tuzagenda ibintu byose ubundi nabana nzabya uzabara abawe kuko noza waneye ubundi nuko kwiba ntago mukunda nta mafaranga ubundi mbarishakira ati ya tuzajya tunasa ngo tuzaya ryira mitungo yose ameza atatu nyo tuzamara ubundi ngahita duhana divorce nuja tuzahita dufata yaza ni wanjye turyohe twubake inzu tugura imodoka njye gutembera ahantu hose ushaka se ni bisa ari sawa Niko, none se ko mbona mu nteye. Mwakira ibyanyu ngiye mu mpereza ibyanyu. Hari ibindi. Hari ibindi tuvugana wowe. None se ko mbona mu nteye n'akajagari kesha. Ngenze bite. Reka nkubaze neza. Iki se? Reka mbanze nkubaze. None se ko mbona ushumeze gutyo. Byaraye bigenze nabi se. Na warayubihiwe. Cyangwa ntago uzi gukora akazi kose. Ariko umva ukuntu uri kuza uhomvombwa n'uyu mukobwa wa. None se ko mbona muje aha ngaha. None se tuvuge ko iwanyu uburiri bwanyu bwaje minuzi cyangwa warakubakoza akazi nyine uburiri buratota. Muraje ngo mbatiza wo sheyira yarasanzwe aryama. Arewe. Umva nkubwire. Sibyo nari mbazaniye ibyanyu mwaramangitse. Mwapfunyikiye kibiribiri none umutwara ibyanyu bicupura ibyanyu. Ekese ngo kibiribiri mutware nyine mwapfunyikiye kibiribiri ahubwo se reka mbanze ngo bazu tubaze duceye no byarabigenze nabi nijoro na warayubihiwe cyangwa ntabwo uzi gukora akazi kose arumva ukuntu uri muruza uhomvomva n'uyu mukobwa wanyu wagira ngo abyaye gatanu uzi ko wagira ngo ni urugara rw'indobo cyangwa rw'ibasi umuntu nanyuragamo wagira ngo ni umuryango ukinguye nigendera gutyo baba we umukobwa wacu twaramwirereye ndamuzi neza ntuzana ibintu byo kumutera urugo ubwo nimba akazi kakunaniye ntuzana ibyo byo kumubesha ariko se nanyereka no kari umuntu akibaka ariko nitware abikahita bihuriramo neza wabyemera wagenda cyane nakibazo mucyane mucyane birata bihurira nawe hakukanga hano ndi gaburana uburana utabusebeje mubako baba we nshingiri amashu cyane